Yes, twongeye kubasuhuza abakunzi b'Ishyaka Media, turabakunda kandi tubahoza ku mutima. Aka kanya twongeye kuza imbere ya kamera za Ishyaka Media. Twazanye umutumirwa Mutoni, yongeye kugaruka kuri kamera za Ishyaka Media, agiye kutuganiriza. Mbararikiye gukomeza gukurikirana gahunda zigiye guca ku Ishyaka Media, kandi Mutoni afite byinshi byo kutubwira byururutsa imitima. Mutoni, ndakwakiriye kuri kamera za Ishyaka Media. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Natwe turabakunda kandi twiteguye kubabwira iby'Imana ikora, aho ikura umuntu aho imugeze. Murakoze. Yego, atubwiye ngo witeguye kutubwira aho Imana ikura umuntu nawe imugeza. Natwe rero twiteguye kugutega amatwi. Watangira tubwira icyo waduteguriye kuri uno munsi. Yego. Kubera ko nkunda kuririmbira Imana, bimpa izindi mbaraga, bikama ubundi bwenge. Hari indirimbo yo kuramya iri kumfasha muri ino minsi, reka nzamureho igitero, nizamureho kugira ngo mbone uko dusenge, kugira ngo n'ibyo tugiye kuvugira imbere y'Ishyaka Media bigira imitima myinshi bikangura, kandi abantu barushaho gukunda kubaha Imana no kuyizera. Amen. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana wakubatuye, shima Imana uwe rudahe mukana ari kure na byiringiro namba narifite y'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye, ubu sinyigenda niganyira, ndi umwana w'ihoraho. Nongeye gushima Mana nziza, Mana y'urukundo, Mana y'imbabazi, Mana y'imbaraga, wowe turebera aho tutabasha kureba, wowe utumenya tukiri batoya, wowe tumenya tutaravuka tukiri mu nda za mama batazi icyo bazabyara, ariko ukatureba ukatumenya. Rero amasaha nanjye nongeye kugushima, kuko muri bandi wacunguje amaso y'igiciro nanjye ndimo, ba bandi watoranyije mu magana menshi y'abarimbuka nanjye ndimo. Aya masaha intego mfite niyo kwamaza ubutumwa bwiza bukageraho bukura abantu. Nta yindi ntego mfite, ni yuko abantu bakumva imbaraga z'Imana, bakumva gukora kw'Imana, abantu bagakizwa, abantu bagahinduka, kubera ko hari abo ndi kubwiriza bari mu cyiciro nk'icyo nari ndimo, ariko nabo twizeye ko bazakivamo, ko nta wundi udushoboza, ni Yesu uduha imbaraga. Rero amasaha ibiganiro ngiye gutambutsa, reka bizagira abantu benshi umumaro, reka abantu benshi bazave mu byaha, reka abantu benshi bazareke ibyo bibwira ngo bazi ngo ni inyungu kandi nta nyungu zirimo, kuko ijambo ry'Imana riravuga. Paul niwe wavuze ngo ibyarinda muzanjye nabihinduye igihombo bwo kuronka Kristo. Natwe amasaha ibyo twaretse kandi tumaze kubireka twabonye umusaruro wo gusenga. Rero amasaha rero turi imbere yawe Mana, ukomeze utwambike imbaraga, dushyigikire, kandi ubwo abantu barushaho kumva ibiganiro tuvuga, barushaho gukunda Imana, barushaho kwamaza ubwami bw'Imana, barushaho kumva yuko nabo basenga kandi tugasenga duhinduka. Komeza rero twambike imbaraga, uduhe kunesha, nta wundi wadushoboza usibye yo twamenye. Urakoze Uwera wa Isiraheli, urakoze byiringiro byacu, urakoze. Komeza utwambike imbaraga, urakoze. Amen. Amen. Muto, turagushimiye cyane kandi turanagukunda. Imana yagukuye ahantu habi kandi hakomeye, niyo mpamvu nawe ufite amashimwe kandi no kuyivuga. Amen. Uzi ko tumye njya mu mwuka. Imana umugisha, ibyo twifuriza abera b'Imana. Turabashimiye rero, mukomeze kudukurikirana. Murabona Mutoni ibyo yatuzaniye ni byiza gusa kandi ni ibyururutsa imitima ya benshi. Mukomeze kudukurikirana, mukomeze kudutiza amaso yanyu, ibitekerezo byanyu, nyunganizi zanyu, kuko Mutoni nawe arahabaye kugira ngo ababwire iby'Imana yamukoreye. Amen. Muto,
ugiye rero gutangira utubwira ibyo wateguye kuri uno munsi kugira ngo abakurikiye Ishyaka Media nabo bafite amatsiko, bategerezanyije amatsiko menshi ibintu ugiye kubabwira, kuko ibyo uvugira ahangaha ni ibintu byororotse imitima ya benshi. Muri komenti twakira z'abadukurikirana bakomeje kudusaba ko tuzongera kukuganiriza, ariyo mpamvu twongeye kugutumira kuri kamera za Ishyaka Media. Ngaho rero tangira utubwira icyo waduteguriye kuri uno munsi. Murakoze, nanjye nongeye kubashimira kuba munkurikirana kandi mukantega amatwi, kandi mukumva Imana itabara umuntu, Imana igira neza, atari ko umuntu yabishyizemo uruhare, atari ko umuntu ari imbaraga z'Imana. Nongeraho kubashimira mwebwe munkurikirana, kandi ndabashimiye kandi nanjye ndabakunda. Murakoze. Rero uyu munsi ubushize natambukije ibiganiro, ariko uko umuntu agenda avuga ubuhamya, uko umuntu agenda avuga, umwuka wera musanga muganiriza, umwuka wera ngenda utwibutsa byinshi, ubuzima twaciyemo, ubuzima twakuriyemo. Ubushize nababwiye uko nakuze, mbabwira imyaka nisanze maze gukura, uko ubuzima bw'ababyeyi banjye bari bameze, uko twari tubayeho, uko twari tumeze. Aya masaha ibyo mwarabyumvise simbagarukaho, ahubwo ndababwira ubundi buzima buri munsi yo kwisanga ngiye maze kumenya ubwenge, ahubwo nyiri mutoya, kuko ijambo ry'Imana babona kumenye uri urusoro, nakumenye nyikurema. Urumva Imana yari izi ko ubwo buzima bwose nzabucamo bwari ubuzima bugoranye, kubera yuko narakuze ndi umwana w'imfura iwacu, nkuko nababwiye ninjye wari umwana wa mbere. Ariko nyimara kuvuka, mama wanjye umbyara ntago yanyonyeje, si uko yari yapfuye kuko yari ahari, si uko yari yanze no kuma ibere, ahubwo yagize ikibazo cyo arwara amabere ye. Mu gihe akimara kumbyara, amabere ye arabyimba, byandi bita ngo ni amafumbi. Abadamu kurwara amabere akabyimba. Ubwo byabaye ngombwa yuko ibere rya mama muri iyo minsi naribona, mbasha konka ku ibere rya mama wacu, ko nawe muri iyo minsi nawe yarabyaye, akajya twonsa turi babiri. Ubwo buzima mubamo, urumva umubyeyi kubonsa muri babiri, muri abana babiri, wenda nawe ubushobozi bwe nabyo yabonye, wenda by'intungamubiri kugira ngo babone konsa abana babiri, urumva nawe byari bibagoye. Ariko ubwo buzima bubamo, aho mama wanjye amariye gukira, arongera arangarura ndonka, bakajya bama n'amata. Amata ubwo twayakuraga hehe? Mu baturanyi. Ntabwo twayaguraga, ahubwo abagira neza barayaduhaga, ko ntabwo twari tworoye. Ubwo buzima rero mbukuriramo, mbwisangamo, nza guhura n'uburwayi, nangira guhishira ibintu bita abana babikunda barwara bwake, bijyanye n'imibereho mibi n'imirire mibi. Izo ndwara zose ndazirwara, ndwara bwake, ndahishira, bakajya banjyana mu masantire naratonyotse, umusatsi warabaye umuhondo. Urumva byari ubuzima bubabaje bwo nakuriyemo. Urumva ubuzima bwo mu cyaro, ubukene, umwana akarwara bwake. Iyi minsi none ntabwo abana benshi bakirwara bwake, ko n'ubuyobozi bwacu budukangurira imirire myiza, bakatwigisha uko ababyeyi bagomba kugaburira abana babo. Ariko icyo gihe njyewe, urumva ubuzima bwo guhishira, ubuzima bwo kurwara bwake, ubwo buzima bwose mukuriramo. Aho mariye gukura, ababyeyi banjye nababwiye ko twakuriye mu buzima bw'ubukene, ubuzima bugoranye. Ariko iyo ndebye nsanga ubukene ababyeyi banjye bagize, nabo ubwabo babishyizemo uruhare. Simbasebye kuko barambyaye, ndanabakunda, n'ibyo nabarimo byose byari iterambere kugira ngo ndebe ko iwacu hasa neza. Ndabyibuka tumaze gukura, maze kuba umwana, mbona barumuna banjye ari njye wari mukuru iwacu, ninjye wari ujijutse, urumva ninjye wari mukuru. Ababyeyi banjye bakundaga guhinga, ariko ari bababyeyi bahinga, nimba bejeje ibishyimbo, niba ari imifuka ibiri, wayisanga mu uyu munsi babyejeje, ariko nyuma y'ukwezi ugasanga ibishyimbo byashize, nta biri mu rugo. Nta kindi kintu babaga babikoresheje, si ukuvuga ngo bagize iterambere ry'urugo, wenda abana babishyuye za minerivare, wenda abana wenda bafite imyambaro myiza babaguriye, wenda nabo ubwabo bafite uko bikeneye bambaye neza. Ahoya, ahubwo barabigurishaga
bakajya mu kabari, ya mafaranga bakayanywera. Impamvu mbivuze ni ukugira ngo n'undi wese unkurikirana, n'undi wese wenda ufite ibitekerezo nk'iby'ababyeyi banjye, mubwire ko aho nta terambere ririmo. Kubera yuko iyo baza kuba ababyeyi wenda bavuga ngo dufite ubukene bwacu buba bwaragize garane, buba bwaragize intego bukarangira, ariko ntabwo bwarangiraga kubera yuko barabigurishaga, ugasanga bayamariye mu kabari, ejo ugasanga abana ugasanga noneho bayarangije, ejo bakajya mu guca inshuro. Abo babyeyi njye barambyaye simbavuga nabi, naho wenda bazanyumva kandi wenda bazanankurikirana banyumve, ariko ugasanga rero urugo nirwo mpamvu ruhora muri zanzara. Abana nta kwiga, abana nta kubona imyambaro yo kwambara, abana nta kubona ibyo kurya. Urumva bwari ubuzima bugize. Ariko njyewe nkura mfite intego yo kuvuga ngo nubwo iwacu hari ubu buzima, ababyeyi banjye bafite ibitekerezo byabo beza bakajyana mu kabari, bagurisha amatungo bakajya mu kabari bakajya kwinywera, numva njyewe nkuze mfite ishyaka ry'umuryango wanjye, numva nkuze mfite iterambere ry'umuryango wanjye, numva nkuze nshaka ibintu byiza, kuko ibintu byiza ndabikunda. Niyo mpamvu ngaragaza n'aya masaha tuvugana, ngerageza uko bishoboka kose, niba ari n'umwenda umwe mfite nkawugirira isuku, nkamenya ngo ndasa neza, kubera yuko iyo ndebye ibikomere navukiyemo nakuriyemo, bintera kumva nanjye ejo hanjye hagomba kuba heza. Ubwo buzima nabwo niyo mpamvu nabuciyemo, njya muri ibyo byose, ariko ngaruka no ku babyeyi banjye ko nabo batatureze neza, ngo bamenye ngo mu bukene dufite reka dukore ibi ngibi dutere imbere, ahubwo bakajyana mu kabari, noneho ingaruka zikajya ku bana. Muto utararenga aho ngaho, uratubwiye ngo ubukene mwabayemo cyangwa se ababyeyi bawe babayemo nibo babwiteye. Barabwiteye. Ikiriho cyo nibo bishyize muri ubwo buzima nkawe nk'umwana wabo uko wabibonaga. Yego. Ariko nyuma ugira ishyaka ryo kumva yuko wabakura muri buriya bukene kandi unabizi ko aribo babwishyizemo. Ese kiriya gihe ririya shyaka warigiraga ukajya gukora, mu gice cya mbere watubwiye uburyo wagiye gushaka amafaranga kugira ngo umuryango wawe uwufashe. Hariya amafaranga wakoreraga ukaboherereza kugira ngo babashe kuva muri iriya nzu bari barimo cyangwa buriya buzima, yo ntibayajyanaga mu kabari ngo bayarye? Nibo wayahaga cyangwa hari undi muntu wayahaga akabikurikirana? Kubera ko nari nzi ababyeyi banjye ko nshobora kuyabahereza bakayatwara muri ibyo byabo bakajyana mu gikundi cy'abandi bantu banywa inzoga, ibyo bikorwa byose ni njye wabikurikiranaga. Noneho nkamenya ngo ndasigaho umufundi nizeye, nimba ari ibikoresho ndi bugure nkamenya ngo ndafata umwanya njye iwacu mu rugo nsige mbiguze, nimba ari amabati, nimba ari ibiti, nimba ikintu cyose, nimba ari inzugi, menye ngo ndasiga mbikoze, kuko numvaga ninyabahereza n'ubundi ndiwe ndi kurihira ubusa bari bijye kuyanywera. Rero ninjye nagereza ko nshoboye, nkafata umwanya nkagenda nkabikora mahagaze, cyangwa ashaka uwo nizera nkasiga mbimubwiye akabikurikirana. Murakoze. Yego. Igihe cyose wabonaga amafaranga yo kugira icyo ukorera ababyeyi, byabaga ngombwa yuko wowe wigirayo kugira ngo ubikore uveyo birangiye? Yego. Noneho aha turahita tugira amatsiko tuvuge ngo nyuma yo kubavana muri ubwo buzima cyangwa nyuma yo gukurikirana ibyo wabafashaga gukora, ese ubu bwo waba warabaganirije ukabereka aho byapfiraga ku buryo ubu batagisesagura nabo bari mu nzira y'iterambere? Kubera ko aya masaha bamaze gukura, ntabwo bakigendera mu kigare, kubera ko buri muntu amaze kugera mu gihe cyo kugira abuzukuru, abamaze gukura kandi abagenda aca ubwenge, kandi na bya bigare agenderamo ntabwo aba akibigenderamo. Ubu urebye aya masaha, wenda nubwo wenda aya masaha wenda ntabwo sinavuga ngo barakijwe ko ntabwo barakizwa. Aya masaha mfite mama wanjye, ko papa wanjye ejo bundi mu minsi mikuru yarapfuye, nawe apfa urupfu rutunguranye, arapfa turamushyingura, ariko mama wanjye arahari. Ariko yangerageraga kumuganiriza, wenda nubwo atanyumva nk'umwana we, ariko ngerageza kumuganiriza. Ariko urebye aya masaha uko byari bimeze kera mu rugo rwacu, ntabwo ariko aya masaha bimeze, kubera ko bamaze gukura, kandi buri muntu amaze gukura
n'ibigare bigenda bigabanyuka kandi nawe akamenya ubwenge. Murakoze. Yego, uratubwiye uti papa kugeza ubu ngubu vuba aha ngaha yitabye Imana. Ntabwo twabura kukwihanganisha, kandi turahamya tudashidikanya ko n'uwo mubyeyi usigaye inzira y'iterambere ukomeje kuyimufashamo kugira ngo akomeze kubaka ibyo wubatse. Yego. Duherukana rero utubwira uburyo bwaho wari ugeze mu gakiza. Sinzi niba ariho ugiye kudukomereza cyangwa se hari ikindi Imana yakwibukije ugiye kutubwira. Iby'Imana inyibutsa ni byinshi, kubera yuko uko tuzakomeza tugenda tuganira, Imana igenda irushaho kuduha ubuhamya, irushaho kutuganiriza, itwibutsa. Ni ukuri Yesu agira neza kandi Yesu aratabara. Yesu ahindura ubuzima. Ushobora kumbona gutya wenda nambaye gutya kubera ko nagiriwe amahirwe yo kumenya Yesu. Niyo mpamvu aya masaha mvuga kugira ngo na wa wundi wese, hari n'umuntu akabase Mutoni nawe wigeze kwambara ubusa, wigeze kumenya bano bakobwa mbona hano hanze babasinzi. Ejo bundi nabwiye umuntu ndamubwira ngo nari nibutse ni ukuntu twajyaga tunywa inzoga tugasinda, rimwe ukajya mu muhanda ugakurana n'umugabo mutaziranye ukamujyana mu rugo iwawe izo saa 8 z'ijoro, mwese mwasinze, ibyo mwakoze ntabwo mubizi. Wajya kwikangura saa 11 ugasanga urugi rurakinguye, wenda nawe yagize akenge abyuka ajya mu kazi. Ubwo rero nabwo ni ubuzima Imana yagiturindiramo. Ibaze waraye mu nzu ikinguye, waranye n'umuntu utazi, niyakwishe, niwapfuye. Ibyo nabyo niyo aya masaha tumaze gukizwa nibwo tumenya ko Imana yadukunze kera. Yesu rero yaradukunze. Ibyo tuvuga ntabwo ari ibyacu, ahubwo tuvuga aho Imana yadukuye. Ntabwo tuvuga ibyacu, ahubwo tuvuga aho Imana yadukuye kandi nayo yifuza kutuganisha, kandi iravuga natwe ko izatugira neza. Kandi n'aya masaha urabona ko dusa neza, twambaye neza, turakeye, kandi twize ko tuzakomeza urugendo. Nta ntego dufite yo gusubira inyuma muri make. Cyane rwose. Imana ibahugisha. Mukomereze aho ngaho kandi mukomeze inzira mwatangiye. Muto uratubwiye ngo hari abagabo mwajyaga murarana ariko mu gitondo bwacya ugasanga ntabahari, urugi rurakinguye. Nyuma rero yo kuva muri ubwo buzima bwo kubyuka ugasanga urugi rwafunguwe n'uwo mwararanye, ndagira ngo nkubaze ngo abo bagabo mwararanaga mbere y'uko wari muri ubwo buzima cyangwa se nyuma y'uko ubuvuyemo aka kanya, abo bagabo iyo muhuye nibongera kwifuza kuryamana nawe bazi ko kiri muri ubwo buzima? Murakoze. Buriya mu gice cya mbere nababwiye yuko nagiriwe amahirwe yo gukizwa handi nakoreye bya bindi byose. Handi nasambaniraga, aho nasindiraga. Urumva abagabo twahuraga n'aya masaha bamwe turacyahura. Hari nawe njya kubona nkabona nyuma y'umwaka arampamagaye ati Mutoni ko ngushaka bimeze gute, nanze kukureka. Namubwira ati nakubwiye ko namenye Imana kandi nge navuye ntabwo ndi muri babandi basenga uyu munsi ejo bagasambana. Ibyo nabwiye Imana ko nazongera gusambana, nzongera guhura n'umugabo ariko Imana imaye umugabo w'isezerano. Hari n'abambwira ati wenda cyagiye wagendaga mu bagabo benshi, aya masaha abaye umugabo umwe nta kibazo. Nkababwira ati hoya, nge mvuyeyo. Urumva rero n'urugamba ndwana ntabwo biba byoroshye. Gusa iyi minsi ya none bamwe kubera yuko wenda bamaze, sinavuga ngo bimazemo iminsi cyane, ariko buri imyaka 8 utereningirwa ahantu, Imana igenda iguha imbaraga kandi Imana igenda ihindura amazina. Hari nabo nshobora kuvuga ati Mutoni yabaye umurokore, yanamaga akambwira ati Mutoni wabaye umurokore, ariko ibyo ntabwo byatuma udahura n'umuntu umwe. Nkababwira ati hoya, ngewe mvuyeyo, nabwiye Imana ko nazongera. Murakoze. Bakunzi badukurikiranye kuri kamera za Ishyaka Media, Mutoni akomeje kutuganiriza, akomeje kuducira mu buhamya iby'Imana yagiye mukorera, ubuzima yanyuzemo, uko Imana yamurindiyemo. Ubu turi mu gika cy'ukuntu yakiriye agakiza cyangwa se Imana yamukuye inyuma hariya muri biriya byaha. Ndagira ngo mukomeze guhanga amaso kamera za Ishyaka Media. Mutoni afite byinshi byururutse imitima kandi afite byinshi
yakubwira nawe ukava aho wari uri ukagira ahandi ugera. Muto, watubwiye yuko ubu ngubu kugeza uri umuvugabutumwa, ariko reka duhamirize abantu bakurikiye kamera za Ishyaka Media ibyo Mutoni avuga koko niba ari byo. Ugiye kutubwiriza ubutumwa, nanjye uri kuri kamera za Ishyaka Media nshaka gufashwa ngirijwe na Mutoni. Yego, turakwakiriye, ugiye kutubwiriza. Yego, murakoze. Twahamagariwe kuvuga Imana kandi duhamagarirwa gukorera Imana. Aya masaha rero ndi umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana, kandi nifuza kumenya byinshi mu ijambo, kuko buri munsi ndifuza guhora niga. Umuririmbyi w'umwuka aravuga ngo, umuririmbyi avuga ngo misemo guhora nyizwa nkashinga imizi muri we. Iyi myaka 8 wenda nyimaze ndi gutereningwa mu by'agakiza, ariko nizeye yuko nindi nzayimara, ko ningi nayitangiye abambonaga mu ntangira gukizwa, hari abambaraga icyumweru, ukwezi, umwaka, ariko iyi myaka maze ntabwo navuga ko ari imbaraga zanjye, ni imbaraga z'Imana inshoboza. Ko ijambo riravuga ngo byose tubishobojwe na Kristo uduha imbaraga zo kunesha, akaduha imbaraga zo gutsinda. Murakoze rero, hari ijambo nateguye ko twaganiraho. Ni ijambo wenda abantu benshi bazi cyangwa abantu benshi bazi, ariko iri jambo ntabwo rijya rimenyerwa, rihora riri shyashya, kuko buri munsi rigira ubusobanuro bwaryo. Nshobora kuribwiriza n'undi akaribwiriza, ariko iri jambo ntabwo rimenyere, ko buri munsi duhora dufite inyota yo kuryumva. Niyo mpamvu duhora dushaka gusenga, duhora dukumbura, dushaka abakozi b'Imana. Niyo mpamvu duhora dushaka kujya mu nzu y'Imana, kubera ko aya magambo buri munsi ahora ari mashyashya. Kandi iri jambo niryo rihindura umuntu, niryo rimenagura wa mutima wibasiwe n'ibyaha, wibasiwe na karande, niryo rimenagura ugasanga umuntu arahindutse. Mutoni bari bazi ngo ndi umusinzi, ngatangira kuvuga ubutumwa bwiza, ngatangira kwamaza ubwami bw'Imana, kubera ko njyewe intego mfite muri ino jambo. Nagize n'amahirwe iyi channel ndi kubwirizaho cyane kuvugiraho ubuhamya, bayita Ishyaka Media. Urumva ni ishyaka rikura abantu mu byaha, ni ishyaka rikura abantu habi rikabajyana ahantu heza. Urumva rero ni amahirwe mfite nanjye, kandi umuhamagaro wanjye mfite no kubwiriza, kuko hari urubyiruko rwinshi nzabwiriza. Nababwiye yuko imyaka yanjye mu buto nayangirije ndi mu byaha, bitewe n'ibyo nari nkuriyemo, n'ibyo nagize gute no kutamenya gusenga, no kutagira ababyeyi bansengera, cyangwa nanjye ngo njye mu nzu y'Imana, nkure mu nzu y'Imana, bituma nishora mu buzima bubi, nzi ngo ndakuramo ubukire cyangwa ndakuramo ubuzima. Ariko aya masaha nari ndi mu rupfu naruzi, ariko Imana yo mu ijuru inkurayo. Rero iri jambo ndarikunda, nakije nkunda gusenga, numva shaka ijambo ry'Imana, kubera ko iri jambo sinjya ndihaga. Ushobora kuribwiriza n'undi nakumva ribwiriza nkumva riranejeje. Ijambo ry'Imana ni ryiza, mureke dukunde ijambo ry'Imana, kandi riduhugure, turishyire mu bikorwa, riduhindure. Hari ijambo nateguye, Abaroma ibice 12 umurongo wa 1. Reka dusome. Imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo, imirimo ikwiriye umuntu wamenye Imana, imirimo ikwiriye umuntu wahindutse agahindurwa n'amaraso ya Yesu. Iyo niyo mirimo tugiye kumva. Nanjye niyo mirimo uri kubabwira iryo jambo. Nanjye amasaha ndashaka guhora niga, bitewe naho narindi. Ni nayo mpamvu nkunda kwiga, kandi nkumva ashaka gufata, kandi nkumva ashaka guhinduka. Njye nakijwe nshaka guhinduka. Abari banzi muri cyaye mu 2008, abari banzi mu kabari, abari banzi mu byaha, nibambona babone ko hari icyo nahindutseho. Aya masaha hari ibyo nahindutseho, kandi n'ubu niteguye ko hari n'ibindi bizahinduka, kuko mvuze ngo ndi umwere naba ngiye kwishuka. Rero niyo mpamvu duhora dusenga, niyo mpamvu duhora twiga ijambo ry'Imana, kugira ngo twige kandi dufate. Mvuga ngo n'abankurikiye n'abari kunyumva, ndifuza ko iri jambo ryagira abantu benshi rihindura, kandi rikagira abantu aho ribakura naho ribashyitsa. Murakoze. Ni Abaroma ibice 12 umurongo wa 1. Ijambo rivuga ngo imirimo ikwiriye imibereho ya gikristo. Nuko bene data,
ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Murakoze. Iri ni ijambo ry'Imana. Ubu ni ubuhanuzi butavangiye. Iri ni ijambo riratubwiye ngo duhinduke tugize imitima mishya, twere kwifatanya n'ab'iki gihe, twere kwishushanya n'ab'iki gihe, kubera yuko hari ibintu urebamo iki gihe cyo gukizwa kuri iki gihe. Ni ukuri ntabwo byoroshye gukizwa kuri iki gihe, usibye umwuka wera watugira akatugenderera. Ariko hari igihe uraba ukoreye iki gihe ukibaza. Njyewe hari ibintu najyaga mbona nyiba mu kabari, nyiba muri Egiputa, twajyaga dukora bitewe n'impamvu twabaga turimo. Ugasanga twagiraga ko twambara, twagiraga ukuntu dusa, ariko nageze no mu nzu y'Imana nsanga no mu nzu y'Imana uko muri Egiputa twajyaga twambara nuko twajyaga dusa, no mu nzu y'Imana iko abantu b'iyi minsi bameze. Nkibaza se ko ibi twabikoraga turi muri Egiputa, njyewe ko najyaga nambara ubusa ngira ngo mbone umugabo uma 5 cyangwa 10, nkikora ibi ngi kugira wenda ngaragaze kukira mu nzu y'Imana ibamo. Ariko nkabaza Imana, nkabura ibyo ari byo, ngo ubusono bwabyo. Ariko ijambo riratubwiye ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutambe imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Ni ukuri kw'Imana. Nanjye iri kuvuga ngo muhinduke, nanjye ndifuza guhinduka. Aya masaha ashobora kuba narahindutse ku myambarire, kuko abari banzi kera ntabwo ari ukunambaraga bwa busa. Mujye mubona abantu bambaye ubusa, njya mbibona abantu bakambara ubusa. Umudamu ufite umugabo mwiza akambara ubusa, akiyambura agaciro. Nkibaza ngo viziyo niyo kwambara abantu ubusa. Twebwe twambaraga ubusa dufite ibyo dushaka, dufite abagabo kugira ngo tubarare tubakure ku bagore babo, nubwo buzima twabagamo. Ariko tugeze mu nzu y'Imana, dusanga no mu nzu y'Imana birahari. Aho umuntu ajya mu nzu y'Imana yambaye ubusa natinya heraho Imana, aho umuntu yikoresha ibyo ashaka asenga. Rero iri jambo nabateguriye ndifuza ko ryabahindura, nanjye ndimindura. Njye uri kubabwira ibyo ngibyo, ndifuza ko nanjye ryabahindura, nanjye rimindura, kugira ngo ubwo tuzagera muri cya gihugu, ubwo natwe mubo Yesu azirata iminyago, natwe azatwiratemo, azavuye ngo dore ngaba nacunguje amaraso yanjye y'igiciro. Ubwo tuzagera muri cya gihugu tuzagire gute? Natwe ubwo Yesu azaba yirata avuga ati dore ba bandi nagiye ku musaraba, natwe nk'abantu bamenye Imana. Kuko aya masaha nimba twaramenye Imana tukajya mu nzu y'Imana, ariko tukaba dukorera ibyaha mu nzu y'Imana, urumva yuko dufite ishyano. Urumva ko dufite ibyago kuruta abakiri mu kabari, abakiri hanze. Ubu amasaha muto hari ibyo maze kumenya mu nzu y'Imana, uko ngenda senga, uko ngenda numva ijambo ry'Imana, numva abakozi b'Imana, hari ibyo ngenda numva. Rero iri jambo nariteguye kugira ngo ribahindure, nanjye rimindure. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amen. Mutoni atubwirije ijambo ryiza cyane kandi rifite intego igendanye n'ibyo atubwira. Ubundi mbere Mutoni yari umuntu utanga umubiri we kugira ngo abone indonke, none ijambo riratubwiye ngo dutange imibiri yacu ibe ibitambo bishimwa n'Uwiteka. Yego. Ubu imibiri yawe ntigishimwa n'abantu, ahubwo ushaka ishimwa n'Uwiteka. Bakunzi mukurikiye Ishyaka Media, uyu ni Mutoni, uyu niwe wababwiraga aho amaze kuva naho ageze. Murabibona ko ari ku rwego Imana irimo kumwishimira, kandi nawe wava mu buzima urimo, nawe watera intambwe, nawe waza kandi wahunga, kuko aho yahungiye aratubwira ko ari heza kandi ni hazima. Muto, turagushimiye kubwo kwitabira kuduha ikiganiro, ukemera kuza ukaba uri imbere ya kamera za Ishyaka Media. Twizere yuko igihe cyose tuzajya tugukenera tuzajya tukubona. Ni ukuri nanjye mfite byinshi byo kuvuga.
yego ngaho ntabwo twagusezerera utagiriye inama abantu bakiri inyuma mu byaha cyangwa se bagikora ibyaha, aho wavuye hari abo wasizeyo, wabagira inama ukagira icyo ubabwira nabo. Murakoze, kubera ko nanjye intego mfite niyo kubwiriza benshi bakava mu byaha, kuko birambabaza iyo ndebye abadamu baraye mu kabari bafite abana basize mu nzu, iyo ndebye urubyiruko ruri kwishura mu biyobyabwenge rukajya mu nzoga, rukajya mu busambanyi, abana b'urubyiruko birambabaza bikanera agahinda. Mwumva mfite byinshi nabwira urubyiruko, mfite byinshi nabwira ababyeyi bababaza abana nyine bakora byinshi biterekeranye nuko ijambo ry'Imana ribivuga. Rero amasaha hari benshi bakiri mu byaha, hari abo nasize mu kabari, hari abo nasize muri ubwo busambanyi, hari abo nasize barara mu muhanda nta masaha twirirwana muri karitsiye mbamo, hari abaturanyi banjye bari muri ubwo buzima nk'ubwo nari ndimo. Mbabwira ngo ubwo buzima murimo Satani arabashuka akabereka ibihendo by'isi, akabereka yuko nusambana umugabo akaguha amafaranga ari bwo buzima, ariko akakwibagiza ko imbere hari ikibazo, kuko bajya bavuga ngo sinamenye irabanza icyo nakoze igaheruka. Urumva nimba uri urubyiruko wishuye mu biyobyabwenge, wishuye mu busambanyi, amahirwe yawe murayica, ubuzima bwawe murabwangiriza. Hari abakuramo sida, ukarwara sida uri urubyiruko, nabyo ni kwa kwishura mu byaha, kuko Imana ibabarira icyaha ariko ingaruka nitwe tuzirengera. Kuko nanjye ibyo naciyemo hari ingaruka y'amasaha ndi gucamo, hari ingaruka mfite, hari ingaruka z'ibyo naciyemo, ariko nkashima Imana yankuyeyo. Ubwo rero hari benshi bari kunkurikirana, hari abakiri mu byaha, hari n'abo ngerageza kugeraho nkabwiriza, ko umuhamagaro wanjye no kubwiriza abantu. Kuko iyo ndebye umuntu uri mu byaha birambabaza, iyo murebye ari umubyeyi birambabaza, iyo murebye ari umupapa birambabaza, iyo murebye ari umusore cyangwa ari umukobwa birambabaza. Ivugabutumwa ryanjye ni ryo kubwiriza abantu bakava mu byaha, kuko nariyemeje nta soni binera kuvuga Yesu. Iryo zina ntabwo ridutera isoni kurivuga, kuvuga aho twavuye ntabwo ridutera isoni. Rero nariyemeje kubwira abantu, kubabwira kugira neza kwa Yesu, kandi mbabwira n'ingaruka ziri mu byaha atari nziza. Ubwo rero abaneza amatwi, abankurikiye, mbabwira ngo bibaye byiza mwakumvira umwuka, mukumvira ijambo ry'Imana mugahinduka. Kandi iyo umuntu yahindutse Imana imugira neza. Baravuga ngo iyo twahindutse duhinduka ibyaremwe bishya, ibya kera ntabwo biba bikibuka. Ubu ibya kera ndabivuga nk'amateka, ariko ntabwo ibya kera amasaha imbere y'Imana ndi umwere, imbere y'Imana ndi umwana wayo, imbere y'Imana yansezeranyije byinshi kandi byiza, yambwiye imigisha myinshi, niteguye ko imbere hari imigisha. Murakoze rero abankurikirana, abaneza amatwi, abakiri mu byaha, ni ukuri intego mfite, abo nshoboye kugeraho mbageraho, abo tushoboye kuganira bakanega amatwi ndabaganiriza, kubera ko nanjye niryo buvugabutumwa njye nshaka gukora, nibyo ndi gusengera kugira Imana inkoreshe, kandi njye benshi bava mu byaha bahindukira umusaraba. Murakoze. Yes, hari benshi bazareba Mutoni bifuze kumugisha inama bitewe n'ubuzima barimo nawe yanyuzemo, cyangwa se bamubaze uko yavuyemo. Mu kanya gatoya dusigaranye, wavuge nomero yawe ya telefoni kuhagukenera akaguhamagara kugira ngo mwaba ashaka ko musenga n'Imana, yaba agira ngo umugire inama y'icyo yakora. Murakoze. Nomero yanjye ya telefone ni 078 07848431. Haba ushoboye ko mugira inama, namugira inama, kuko aya masaha inama mfite ntabwo yajya burimo. Yaba ari urubyiruko gukizwa agenda byanga, namugira inama nkamubwira, nanjye nkamubwira wenda nanjye ibanga nakoresheje umwuka wera yamishuriye, nkamubwira ko atagomba nimba atanyine ingamba zo gukizwa yirinde za groupe yagendagamo, nanjye ibyo byanshoboze. Nimba yakunda kugenda mu bigare bimwe inzoga, ibyo bigara byibuza, ibyo bifasha umuntu kandi kamuha imbaraga. Inomero yanjye rero niyo, ari ushaka ko dusenga, ni ukuri nanjye ndabikunda. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Yes, urakoze cyane. Kandi bakunzi ba Ishyaka Media, namwe turabashimiye kubwo gukomeza kutwereka ko mudukurikiranye kuri kamera za Ishyaka Media.